ikiganiro show busy trend cyo kuri uyu munsi usoza umwaka wa 2021 narimwe ni ikiganiro tugiye kubana namwe tugarira twabanye gute muri uno mwaka wa 2021 ni tariki isoza nyine ku kwezi kandi ku kwezi gusoza umwaka ngo ayikaze ndi Jacobine ariko byumwe arikomba ariko sebera ni byumwe ariko ze kuri gutwenga bita Yes. Jeffu. Shout out to you. Turi ku munsi wa nyuma usoza umwaka arora amasaha make ya 2021 twatishyizeho akadomo twatangiye 2022. Kabiri 2022. Twahaye ikaze muri show busy trend ya nyuma isoza umwaka. Ndikumva nishi. Ibyishimo biri kukugenza twaye ikaze mu kiganiro gisoza umwaka aho hasi muri kuhabona nimero by'umwihariko uyu munsi ikiganiro cy'uyu munsi twakibahariye turushaka kuganira nimwe noneho mugiye kuduha ibyo tuvuga uyu munsi aho hasi uri kuhabona nimero iherwa n'amazeru atatu iyo ngiyo uyikoresha utwoherereza ubutumwa bugufi cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp hose ibiriho Icyo dukeneye ni icyo uyu munsi. Jyaho utwandikire utubwire. Ni iki cyagushimishije? Ni iki ni iyihe nkuru idasanzwe kuri wowe? Mwisi ya showbiz. Mwisi ya showbiz. Jya gushimisha. Ishobora kuba ari indirimbo, ishobora kuba ari inkuru, ishobora kuba ari agashya kabaye, ishobora kuba wagiye mu gitaramo k'enjoyinga. Yego, ibintu bidasanzwe byabaye muri 2021 utakwibagirwa mu isi y'imyidagaduro. Nicyo kintu. Niye nkuru ya trendinze ikakurenga cyangwa se ukabona nyine wumva unashaka ko tugusubiriramo uyu munsi za nkuru zose muhora mutubaza ohereza ubutumwa utubwire ngo ndashaka kumubwira inkuru iyi n'iyi niyo yaryohereje muri uyu mwaka hanyuma utubwire n'indirimbo yego ni bibiri uratubwira inkuru utubwire n'indirimbo wakunze zabigukoreye muri uyu mwaka dore ko habaye indirimbo nyinshi hasohotse indirimbo nyinshi n'amalbum turaza gukora top 10 ariko i top 10 tuzayikora tugendeye ku ndirimbo mwe mwatubwiye wowe urumva ari iyihe ndirimbo ikwiye kutabura muri top 10 y'umwaka wa 2021 uratubwira inkuru ubundi utubwire n'indirimbo wumva itabura yes niko ikiganiro cy'uyu munsi kiri buze kuba kugenda kimeze nyuma y'aka karuhuko turaje tite duhera kuri cut of the day ubundi turebe video ya trendinze tunaririmbire umwana wavutse buri tukubwire update babunari bose buri tukubwire update imwe cyangwa ebyiri ubundi dukomeze mu butumwa bwanyu uyu munsi ni mwebwe turi buhe umwanya munini nyuma yako karuhuko turaje duhere kuri cut of the day nyuma yako karuhuko twagarutse dukomeze na show busy trend ya nyuma isoza umwaka my friend cut of the day nkuko bisanzwe cut of the day y'uyu munsi iragira iti what feels like the end is often the beginning what feels like the end is often the beginning ibyo wumva ko ari hera cyangwa bigeze ku musozo burya ni intangiriro ibyo wumva ko ari impera cyangwa ari umusozo cyangwa ari ukurangira burya aba ari intangiriro ni wumva uri kumva ko mwakurangiye uri gufilinga ko mwakurangiye buri bwo tugitangira ni kandi aho turaba turangiye turaba dutangiye abantu bizera ko ikintu ngo hari igihe imiryango imwe ifungwa indi iri gufunguka niko biba bimeze umuryango umwe iyo uri gufungwa hari indi iba iri gufunguka ubutara hari igihe ubutara nayibona
wumva nyine ko birangiye utari abahabannye birarangiye ariko nyamara utazi ku ruhande hari undi uri gufunguka ejo cyangwa ejo bundi ugahita ubona ibintu bise bicamo ku rundi ruhande pa ubuzima burakomeje bugenda neza rero ntukihebe wumva ngo ibintu birarangiye ntago birangiye ahubwo ni intangiriro y'ibindi byiza reka tukwifurize umusozo cyangwa se impera z'umwaka wa 2021 nziza tukwifuriza ndetse n'intangiriro cyo kimwe z'umwaka mushya tugiyemo ariyo wa 2022 uzakubere mwiza numve ko ibibaye byari byo byari byiza cyangwa se umvaga ko twabigumamo ahubwo haje ubundi muryango ufungutse nibwo tugitangira izere ko hari ibindi bizaba muri uyu mwaka dutangiye kandi byiza kurusha ibyarangiye so ntiwumve rero ko birangiye ntiwumve ko ibintu byacitse nyine umve ko dutangiye ahubwo ibindi byiza ego bimeze ukomeza uhereze indirimbo umva itazabura muri top 10 y'umwaka mu ndirimbo zakuryoheye mu ndirimbo zakunejeje mu ndirimbo zabikoze guhera mu kwa mbere kugera mu kwa 12 kugeza uyu munsi biremewe ko ushobora kuzandika kutwereza ubutumwa bugufi yaba kuri WhatsApp ndetse kuri SMS zisanzwe hanyuma tukabyifashisha mu gutegura top 10 y'umwaka yes twagiye nyuma yo cut of the day reka tujye dukomereza kuri video iri gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga mwicare mu byumve neza ubundi muraza kumbwira nyisi nakubiswe rimwe cyangwa kabiri mu nyuma rero nange ubwo habayemo kwitabara nyine abagore ngo bakoresha amenyo n'icyo tumaze kurwana murabona ahita aranduma acukugutwi kugutwi Kevin nakuzuminge neza yeye oya hereza mikoro Rufonsine ni n'uyu mwaka uyu mwaka namuciye uko gutwi ntago nzawibagirwa mu buzima bwanjye kuko kwahukana kwa nyuma mperuka kwahukana mu kwezi kwa munani ku mwaka washize yigezate bamurumye mu cugutwe ibaza ari mu rugo rwabo nawe ni ibintu bitazibagira no ngo mu mwaka atazibagira zari ko gikira atazibagirwa mu mwaka nawe ufite ibintu byinshi bitandukanye utazibagirwa muri uyu mwaka no nezi kagiye kuvuga ngo ndaheruka kwa ngumiruka kwahukana ngo buri myaka ingahe ishize mu mwaka ushize mu kwa munani yes ngaye nguko ubutumwa bwa chap chap ati kamera ko bwa mbere hera ku gaje tagira uwo tugira ibyo dupfa ati nashimishijwe n'indirimbo Caterpillar right Caterpillar ubwo bayumvise Caterpillar ati morning bavandi ndabakunda cyane mbacunganwa n'amasaha yanyu kuko ikiganiro cyanyu iyo kinshitse mba numva mpombye ifunguro rya saa sita kuko showbiz ndayikunda ni mad ati mujye mutwihanganira rwose mu rugo dufite phone imwe gusa kandi tuyikoresha turi babiri turwanira phone amasaha ageze kuko rero ni mujye mubona ubutumwa uje kabiri uzasanga ari mwaritso rehema cyangwa mad mujye mumenya ko nyine ariko biba byagenze cyane ndabakunda ni Rehema ubwo twasomye atugeza ku bwa Rehema gusa mwambaye neza cyane Yesu we Jaco wambaye neza no iva we yambaye ishati nk'iyanjye tu turabasuhuje Rehema na Mari ati hello Jaco na Ivan Peter Nyagatare ndabemera cyane indirimbo yashimishije ni bon ya Davis D okay. Hey BTN I'm Nolan inkuru yashimishije ni ya Nengabo kuri album ye nashaka indirimbo mutware niwe akavuze mutware ati hey indirimbo numva itabura muri top 10 ni indirimbo birenze by Juno kizigenza kandi ndabakunda cyane akoze cyane natwe turagukunda birenze yaramukoreye ati bulldog mudu ni gangster icyango cyose ni gangster
Not that I can stop. Hey, ati nineri, hello bite nineri hano Kimisagara mutubwire amakuru ya Juno na Wise nineri igarutse. Inkuru yambabaje ni urupfu rwa Jay Polly, rest in peace kabisa. Oh. Yes, wasabye Juno na Ariella Wise. Ati ni gogo rurindo indirimbo zabikoze kuri nje ni my vocal queen of Sheba, Medi, Caterpillar, Sawa, Sap, Bruce Melody, Amashu ya Chris Easy. Kose wazumvise. Ati nkuru yankoreye ni collaboration ya Tiger B ndetse na Simba, indirimbo yabikoze noneho muri 20 muri COVID-19 ni Samoya ya Melody. Harya Samoya ni uno mwaka cyangwa ni 2020? Si si muri 2020. Bwiki dushyira Samoya. Ati Ivan Jacobide nugurinda bakuna ni Jire Nyagatare inkuru y'igitaramo cy'imyaka 10 Bruce Melody amaze akora. Yes. Ni yamunejeje. Eh, Jacore, kubureke yaho. Kameneke yaho. Bundi turaje twongere tubisome. Nubundi ni uyu munsi nuwanyu. Eh, mukomeze mwohereze nubundi butumwa bwinshi. Turaza kubusoma twagiye mbere yuko tubabwira updates ebyiri cyangwa eshatu zigezweho kuri uyu munsi. Reka tubanze turirimbire umwana wavutse. Bamwita Dusabe Juru Alliance. Dusabe Juru Alliance ni umwana wavutse kuri uyu munsi, yagize isabukuru y'amavuko y'imyaka nyine atatubwiye nawe. Ayimutoze cyo no kwagize isabukuru. Sibyaka kicimutaje mu kandi turamwifuriza gukura neza. Agakomeza gatera imbere. Agakomeza gatera imbere. Shaure nabonye yaravuye mu itore ngo ubu ntago apfa gukina na Alliance. Eh. Je vous devoue. Ça? Je vous devoue. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Alliance. Happy birthday to you. Akagize anniversaire mu bihe byiza. Ariko turacyanwa to. Uwavutse ni ugura Alliance. Bana bya bindi bintu byarahindutse urabizi. Wavutse ni ugura. Yes, komeze ugire umunsi mwiza n'isabukuru nziza kandi uwo mwaka mushya utangiye uzakubere uwo kugera ku nzozi zawe zose. Yes, twagiye noneho update zihari muri showbiz uyu munsi. Reka duhere kuri uyu mutipe bamwita Hagenimana Jean Paul aka Marshal Mampa. Marshal Mampa ku munsi w'ejo, ni ku munsi w'ejo bano satanye ku postinga welcome back bro, welcome back soldier, amazina yose kubera ko ubu ngubu nyine umwaka ati ntashe nidacika umwaka ugiye gusozwa uri hanze. Yes, rero Marshal Mampa yari amaze imyaka ine muri gereza ya hariya Mageragere. Niho yari afungiye gutya gutya ku munsi w'ejo nyine sheni biracitse aba ararekuwe. Yafunzwe azira gukoresha ibiyobyabwenge birimo heroine cyangwa mugo cyangwa ibati cyangwa crack n'andi mazina menshi muzi mujya muyita. Ariko menye ko atari byiza guys, ibyobwenge ntabwo ari fresh. Marshal Mampa rero yarekuwe, ubungubu akaba ari hanze, agiye gusoza umwaka ari hanze. Ya agiye gusoza umwaka ndetse atangire n'undi ari free. Ufungwe mu gihe cyiza man, uzi no kuba utari wenda utanafunzwe. Ariko ikintu cya mbere mu buzima kumva kuri free, ufite amahoro, ushobora kujya Nyagatare ukagaruka, ushobora kujya Gicumbi ukagaruka, nta muntu uzi kuri kwihisha. Yego, nta nzego mufitanye muri gucenga. Icyo kintu uzarebe n'abantu bafite amafaranga, yari afite ibyaha amafaranga se ko nta kintu aba kikumariye. Ushobora kuvuga ati ushobora kuba warubatse inzu, niyo waba warubatse ama etaje, niyo warubatse ibiki, ariko ntubirare mugashaka ahandi ibyo kuba. Rero ni ibintu byo gutangira umwaka. Tunashima Imana we niba uri muzima
shima imana tu muri free na ushima imana freedom ni ariko na batari free namwe mwihangane nta shene idacika eh munsi nugera nyine namwe eh zahita mutaha eh gayo mashomba rero yagarutse numwe mu baraperi nyine bagiye bamenyekana mu myaka yashize imbere atarajya muri gereza urabizi yari inshuti cyane n'aba tipe muri Tuff Gang ba pifla nibara bose bari igikuru kimwe yes bari igikuru kimwe rero katwizere ko azagaruka mu muziki buriya nta wamenye ariko ubundi inganzo ntawe ntahijya eh wagira icyo ukaje kubona ukabona aragarutse welcome back rero ati wenda icyatumaga nk'inkoresho ibyo byabwenge no kubera nari umuhanzi arabantu bashobora kuba ari abahanza kumva ko igihe atakoresheje ibiyobyabwenge ntabwo biri bucemo yego kavuga noneho kugira ngo nongere ndya gace muri mudu neza reka mbyihorere byose mbyihorere mbeho ubuzima busanzwe nabyo birashoboka ngayo nguko Marshal Mampa rero welcome back twagiye indi nkuru iyi nkuru katwe dusuze abavandimwe mwese n'abakunzi bacu mwese mudukurikira muri mu gihugu cy'u Burundi abantu mwese ma muri Burundi we salute you muri abantu b'agaciro kandi turabakunda cyane kuri uyu munsi rero habyutse hakwirakwira inkuru niyo nkuru iri kuvugwa kurusha izindi mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'ahandi yagiye atandukanye ku mbuga nkoranyambaga n'abageni babiri bagiye gukora ubukwe abandi tumenyereye ko bambara ikanzu n'umugabo bamwita umugeni n'umugabo umugabo ntabwo ari umugeni uguvuze ngo abageni babiri umugeni aba ari umukobwa umugeni aba ari umugabo se aba ari umukwe ukuri si ujya wumva bavuga ngo umukwe n'umugeni baraje umukwe turirimba urumva iva mise nibuka barakare mbona umukwe n'umugeni baraje ya yes umugeni rero uyu mugeni yavugishije abantu benshi ku buryo yakoze yaguyeho urikumva numvaga njyewe ibintu bya hills wenda bitazaba birimo hano ngo makweto maremare wirirwe umunsi wose cyangwa zi n'iminsi n'ibiri biterwa n'ukuntu ntavuga rero kujya aho hejuru umunsi wose sinabishobora nshobora kuzambara nk'udukweto tugufi ariko uyu we metamore yambaye ipantaro ni kote none ikintu cyasekeje kari agatimba zo ko yagashyiriye we agatimba none ukuntu kangana ni nka socks yashize inyuma tu mutu ariko bintu ibintu koko abantu baba bari free none kwibohora abantu baribohoye bari biba binarenze si ubundi kubera icyo abageni bose baba bambaye ikanzu y'umweru cyangwa imyenda y'imyeru akenshi ni muri Afurika cyane ariko hanze hari naho ushobora gusanga yambaye iy'ubururu ugasanga majorite 99% ku ijana uri umweru ku isi yose umweru ari uko nyine ari uruzira ikizinga si buriya se se ko ari uruzira ikizinga nawe ukaba wavuga ati nambaye ikanzu yera izira ikizinga ubu urugo rugiye kuba fureshi izira ikizinga niko bikomeza se ko bikomeza biterwa namwe kuko ari uko bikomeza biterwa namwe rwose biterwa namwe ntabwo ari bose si bose ntabwo ari bose pe ariko ubundi ni banza ni gato kimenyetso nzamba ari umweru ariko njye mbonye umudizayina wa fresh ushobora kumwomvenka akankorera indi y'irindi bara nako agakorera nyine umugeni wanjye indi akumweru njye mbona ari sawa biba bitandukanye ni nyine ni sawa kubera ko ari byo tumenyereye n'undi munsi kubera ko ari byo tumenyereye wayabona nabonye n'abageni bari bambaye bleu nabonye n'abari bambaye umutuku ariko nabonye atari sawa ushobora no gusanga mu bukwe bwawe hari abantu bambara amakanzu ya seremoni bagutaye nk'ubukwe usanga nawe yambaye ikanzu imwe y'abageni ariko ntabwo usa n'umweru rero ikibatandukanye ko ubwo bukwe ari ubwawe my dear ujye wiyambara yes rero aba bageni babiri bitwa nako umugeni n'umukwe ko Jacobine yambwe umutipe yitwa Arsene umukobwa yitwa Flavine Flavine bakaba basezeraniye muri Mary Bujumbura muri Mary ya yo hako n'umukobwa ndetse mba sinzi nyine nka feelings ubu ngubu
Isuku twese turabizi ko ari isoko y'ubuzima bwiza. Uruganda Master Beauty Products rwagufasha kugera ku isuku ihambaye mu bikoresho byiza byacu. Tugufitiye amavuta atandukanye arimo nka Family Glycerine na Mwiza Baby Jelly ire mu bwiza buhambaye kubana. Max Curry Activator amavuta arinda umusatsi wawe. Tugufitiye kandi Master Hand Wash isabune yica udukoko kandi ifite impumuro nziza. Simba Soap isabune yoza kandi gakesha ibyombo. Tugufitiye kandi Master Tile and Stone Cleaner isabune yo gukoropa ikesha neza makaro. Master Flush isabune yoza maze gakesha neza toilette yawe. Uramutse wifuza kurangura wadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri B2 umuryango nimero 6 cyangwa usuka duhamagara kuri telefone ziri kuri ekran yawe. Magazema Colombi Tea terwa ishema no kurimba wambitswe n'aya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo hakomeye. Nawe rero hanyura n'umucyo muri costume sur mesure, amashat slim fit, urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara, amapantaro n'ama jeans azira gucuye, ama t-shirt n'ibindi original. Magazema Colombi yivanira iburayi. Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB. Telefone ni 0788 68 73 74 na 0788 54 37 08. Denis Shop. Hahantu ushobora kubona ibikoresho byinshi binyuranye ukenera mu rugo ubuzima bukagenda neza. Denis Shop. Igisubizo cya benshi cyane cyane abagiye kushinga bakeneye ibikoresho byo mu rugo, amahoteli na restaurant nabo bakeneye ibikoresho byinshi ngo banoze serivisi yabo. Gera mu mujyi rwagati kwa Makuza Peace Plaza, umanuke gato kuri etage iteganye na parking ya Simba Supermarket, urabona handitse ngo Denis Shop, maze wigurire frigo, kuiziniye, twa twuma dufasha mu gukora imitobe y'imbuto bita blender, amapanu meza, friteze nziza zigufasha guteka amafiriti, twa twuma baterekaho amacupa manini y'amazi water dispenser, n'ibindi bikoresho bitandukanye byo mu rugo. Cyane cyane bijyanye n'igikoni bimwe by'intoro ngo bitege umugese utegura abakene ntabwo twaza tw'ibiciro kuko biri hasi cyane. Undi mwihariko kandi tuborohereza kubona parking ubundi ugahaha wisanzwe. Denis Shop kwarahazako.
Waruzi yuko kimwe cy'agatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye niko bwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'urasazuba no hagati bikaba ari niyo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Yes, nyuma yo gutumikira abo bantu batandukanye baba dutumye turongeye turagarutse ikiganiro ni Show Busy Trends Ivana Jacobin. Miss Jacobin. Hey. Yes, Ivana byibagiwe. Akora uziko Miss Rwanda bari gutanga candidature. Niba hari umuntu uri ushaka kujya muri Miss Rwanda 2022 yaje. Tajende yandikisha. Ejo rwose ari amakuru namenye inshuti yanjye numva ndanezere. Ariko impamvu ntagiye yo nuko nashaka guhangara nawe. Kuvuga ngo ijwi ryanjye nshaka kuzaribwa. Naho ubundi nari mfite gahunda inshuti yawe subwo inshuti yawe mwahangara. Inshuti yawe izajya kuyibuza. Nyine naramuhariye tu. Kuyibuza ikamba tu. Naramuhariye ubwo turebe undi misi nawe. Tabanya najya kurwanira ikamba n'inshuti yawe. Reka twigendere ubutumwa bwanyu twabubonye reka duhere kuri iyi nkuru ya trendinze muri uyu mwaka. Nubwo ya trendinze ariko ntabwo yari inkuru nziza. Yari inkuru ibabaje ku bakunzi ba muzika n'abakunzi b'injyana ya hip hop by'umwihariko ni inkuru y'urupfu rw'umuraperi Jay Polly. Joshua Polly Kabaka. N'andi mazina menshi washoboraga kumwita bitewe n'ibigwi bye mu muziki. Yari inkuru itari nziza yamenyekanye mu gitondo mu masaha y'igitondo abantu bakibyuka menya ko Jay Polly yapfuye. Cyari ibihe bikomeye yaba ku muryango we n'abakunzi be n'inshuti by'umwihariko n'abanyarwanda muri rusange bakunda umuziki. Uyu mtip amateka ye ni maremare twarayavuze murayazi. Iyi ni imwe mu nkuru zagarutsweho cyane mu bitangazamakuru yaba hano mu Rwanda mu karere ndetse n'isi yose muri rusange kuko bose bamenye ko u Rwanda rubuze umuraperi wari ukomeye. Umuntu rero watubwiye ko iyi nkuru iri mu za trendinze ntabwo yibeshye koko ni imwe mu nkuru zavuzwe cyane muri uyu mwaka. Twagiye Rest in peace Kabaka. Undi yavuze inkuru ya Juno Kizigenza na Ariella Ways. Abangaba inkuru yabo yatangiye kuvugwa cyane mu mezi atandatu ashize ubwo bashyiraga hanze indirimbo yitwa Away. Indirimbo yarakunzwe ko nta muntu wigeze wandika Away. Away bari ku butumwa gusa ntabwo uraburangiza ushobora gusanga irimo. Nyuma y'indirimbo aba uyu mutipe n'uyu mukobwa bakomeje gutwika bakajya bagaragara ahantu runaka bari gusomana. Ubundi hari ukuntu usomana n'umuntu nk'umushuti wawe tubira aho ngaho ukaba wabwira abantu uti yawe uriya ni besti wawe ujya musomana nyine nibyo ndi kukubwira ndi kugusobanurira nk'uko dushobora guhura akabiza umwe sawa uwo ni best friend wawe ariko iyo birenze iby'akabiza umwe ariko noneho akabizo kawe iyo birenze iby'akabizo bihita biba ibindi bindi babyita gusomana byimbitse. Biriya bikorwa n'abantu bakundana twese turabizi. Rero Juno na Ariella bikorwa n'abantu bishimiranye hari n'abantu bakundana bakabikora bishimiranye. Iyo bibaye mwishimiranye rimwe mukishimirana kabiri mukishimirana gatatu nuko muba mwakundanye. Siko bimeze se? Yego wenda bwa mbere murishimiranye n'ubwa kabiri murishimiranye n'ubwa gatatu si izo nshuro zose bazibaraguriye
Jako ko video zihari kuburu ngo rimwe ngo kabiri ngo gatatu ngo birarenga ngo ngo video ko zihari eh yes ibyo byahise bituma hatangira kuvugwa inkuru y'urukundo inkuru yuko aba bombi baba bakundana ariko bakanga kubyerura bakabatebana turabashuti bisanzwe n'ibiki n'ibiki bakatujijisha ariko nyine kubera ko natwe tutarabana cyane ubwo twarebaga ibimenyetso icyo bitwereka rero ejo bundi hano nibwo umwe yagiye ku rukuta rwa Twitter arandika onariera weizi avuga ati rwose ni ntabwo nari nzi ko ibintu byo guhemukirana yavuze ngo ibintu byo guhemukirana ntabwo bijya birangira ntabwo bijya bihagarara ati nari nibwiraga ko uyu ari we wa nyuma ariko naje gusanga naribeshye hanyuma Juno kizigeza nawe ajya arandika aravuga ati njyewe nongeye kuba njyenyine natandukanye n'umukunzi ndambiwe drama single again ariko mbere yari abantu kuvuga ati ndambiwe drama hari umuntu ubonye buriya bukwe savuga ati ibintu birashoboka we yaranabikoze iyi foto shuti yanjye ntabwo ndi ndahereka yiva kubona hano ba dore bari bari gusezerana kandi ntabwo yari yambaye umweru ntabwo yashyizeho izina rye kanze ndebe ntabwo yashyizeho amazina yawe tubundi wayahaye Jeff akayatwereka oya yabinsabye nitwe twenyine turi yavuze ati salama abashuti ndabakunda sana nanjye ndi Rwamagana muri Rubona sector gusa gatimba mbona ari imyumvire ahubwo abo bastar ndabemeye babikoze nkanjye nasezeranye nambaye ukwanjye ebana kabisa amafoto yaduhaye yari yambaye umugeni we ntabwo yari yambaye agakanzu k'umweru yari yambaye ikanzu y'ubururu kandi baranabanye neza bameze neza njye nakubwira agati ebana njye nimba n'umuntu uzamwumvikana kandi kabara nanjye uya ti bonjour nitwa Ange ndi Remera mumfashe mumbwire amazina ya nyayo ya Ariel Ways ni indirimbo y'umwaka ni Ishyano by Neo Bosco Ishyano inkuru y'umwaka ni Safari Nyubaha Safari Nyubaha umwaka uba ari muremure uba ari muremure aba yaraciye muri utuntu twinshi bya tanga komeza Ariela Ways amazina ye ndi kuyareba ni uwa Yezu nanjye niryo nzi ariko reka tuze tubibashakire ubuso mu bundi butumwa na ribi ati Jaco kuba miss imezare na yansomye yitwa aba haters yitwa uwa Yezu Ariel yitwa uwa Yezu Ariel ati hendi ive kakiru inkuru yankumye n'ubukwe bwa Loki indi ndirimbo ni Maivo indi ni Haso ya Kenisol ariko Platini ni we muntu wanshimishije mu mwaka muri uyu mwaka ni ukuri yarakoze cyane bose turahitamo gutera ni hatari no uzi ibindi bintu mbonye wa mukobwa Jasmine Kibatega ndabona ari gutabaza perezida wa repubulika ngo amutabare mbibonye nijoro ngo ngwize excellence amutabare bamuhe miliyoni 50 twababwiye ibintu bitaraca twababwiye byise nayo uko byagenze ntabwo twongera kubisubiramo gusa ari gutabaza his excellence reka dutegereze ati hello njye w'indirimbo yanshimishije na amashu ya Chris Easy Brokod by Ish Kevin kamwe by All Stars the boss chick chokos aha ati Jacobi ndagarutse ni Gisele nifurije umwaka mushya umufasha Fabiola hamwe ni Lilia na Liliane bose n'abanyamakuru ba BTN TV nizere ko ubutumwa bubageraho umwaka mushya umufasha Fabiola hamwe na Liliane bose n'abanyamakuru ba BTN TV bari kukumva rwose bwabagezeho ariko nta kibazo ko yahereye kuri twebwe yahereye kuri twebwe araka message yari yanditse nari ngiye kurakara ariko urenshuti
Ati hei mumeze mute umwaka mushya wa 2022 indirimbo yanshimishije na amashu ndayikunda cyane ndabakunda cyane kwa amashu ifite amajwi eh amashu yaratwitse eh nk'intiti nk'intiti Ati eja kubiri ni teo ndirimbo indirimbo ni tara ya Davis D petu tupe kwa moja chava tuko okay Ati mwiriwe ni Claudine Nyamirambo indirimbo yanshimishije ni nazo baye na birenze za Juno murakoze ndabakunda ubutumwa busoza Ati hello guys ni wadidi hey wadidi indirimbo nakunze ni ya Bushari Mukwaha kandi mumfashije mwaza kuyimpa murakoze Hi ni Annette from Nyamata gusashumureta yarankomye sana ntizaburi ubutumwa ni bwinshi ariko nyene ni minota yatugendanye ikizabure siko twaza gusoma izi message reka nkwereke nyuma umugihe tuba turi gutegura n'ubundi ngasoma ubundi butatu ati kamwe ni ya mbere n'amashu none z'ubwo iza ya irimwe amashu kabiri wenda Go. Ati indirimbo yankomye ndafata ya Syntex. Okay. Ati meri new ya kuri mwese indirimbo yatwitse na amashuka bisa yarankomye. Ati inkuru yanshimishije ni wa musaza wanze ko bamukingira umwana wanje akunda Ndahiro papi mumusuhuze. Say my name Kenny Sorcho Mureta ya Platini. All right. Hanze indirimbo nyinshi akaba ari gogo ruri rurindo ati hela mumeze mute ni Lydia ambifurije umwaka mushya muhire urakoze cyane ati ndabakunda cyane mwampa indirimbo yitwa gatunda mumbabarire ahubwo turi kureba izo tuzifashisha tukora top 10 indirimbo zatwitse cyangwa se zakunzwe cyane muri uyu mwaka yati nyiriwe ni SP indirimbo yankomye ni Say My Name yes oya reka dusoreze aho ngaho Fabiola zabagezeho amakuru hanyuma ubwo butumwa bwose twe turagenda tubusome nibwo turi buze kwifashisha turi gutegura top 10 y'indirimbo 10 zakunzwe cyangwa zatwitse muri uyu mwaka turi gusoza hanyuma reka dushimire abantu mwese mwadukurikiye kuva mu kwezi kwa mbere kugeza ku itariki y'uyu munsi kugeza kuri uyu munsi muri abantu b'agaciro turabakunda turabubaha kandi turabishimira cyane imwe dukorera atari mwebwe ntabwo twaba turi hano turi kuvuga kuko turavuga mukatwumva mukadukurikira bikadushimisha mwarakoze abohereje ubutumwa abadukurikiye mwicecekeye abadukurikiye muri mu gihugu abadukurikiye muri hanze y'igihugu mwese abadukurikiraga kuri chaîne zigiye zitandukanye Star Time ndetse na Canal Plus online kuri website kuri application ndetse no kuri YouTube mwese muri abantu b'agaciro mwumve ko tubashimiye cyane nimwe mwatumye show busy trend tugeraho tugeze kandi turifuza gukomezanya namwe mu mwaka utaha uyu mwaka dutangiye ni ku munsi wezo nyine tuzabe tubanye ku itariki ya mbere abantu tuzatangirana ebwana ni moto dushimire equipe technique nayo twabanye muri uru rugendo rw'umwaka wose turi gusoza Jeff niwe wari uyoboye warakoze cyane abandi benshi batandukanye Clovis Basi benshi Bastive baciyemo ba Bashir ni benshi man ariko mwese turabemera kandi tubasabiye imigisha reka tuzahure ku munsi w'ejo reka tusubire umwaka utaha reka ku mugoroba dufite ikiganiro cyo gusoza umwaka mura ntimuze gucikwa nubwera ku isaha ya saa 12 kugeza ku isaha ya saa 2 z'ijoro live kuri BTN TV turo twahuriye hamwe twese ko dukora entertainment kuri BTN TV mwakoze cyane mukomeze munogerwe na gahunda za BTN TV mugiye gukurikira amakuru ya saa 6 hanyuma mukomeze mugire ibihe byiza